Aya basiya, sibyo turya show. Yo rata, yo rayita, yo rayita, akadutangira agafilime cy'ubasuhuza, ndi Nyunyu. Haha, dutangiranye n'umugabo wicaye impande y'ishyamba. Se agamije iki? Hehe, agafilime karajya kajya mbere. Ndabona abagabo bakomeza baza, basa nk'abagiye gusura ishyamba. Hehe, gusa nakifatiyemo, ndabizi ko muri buze gusobanukirwa. This is your forest is a Umugabo atangiye atubwira ati: "Iri shyamba ndabona ari ryiza kurenzaho." Is beauty. Whoever sustains. Yagira ngo wumve amagambo y'umusore. Aratangira abwira umwana, nimba ari umwana we simbizi, aramubwira ati: "Iri shyamba niryo data yazaga gusuramo kera." Mbadde mbiraba. Umwana nawe akoresha ikiganda, aravuga ati: "Iri shyamba ni ryiza rwose." Is information. Please provide some. Tumva nkubwire, mwana wanjye, iri shyamba narirazwe na data ngiye guturuka mu gihugu cya Uganda. Ndagira ngo nkumenyeshe ko naje kugusurisha rino shyamba bitewe n'uko narikunze kuva kera. So much. Your resource for the text. Hehe, bakiriya banjye, mwongeye kwirirwa, muvugirize ku nduru, harahiye koko. Iyi filimi bahise ngo iki? Die of Forest, niko gafilimi tugenda tureba. Mwakoze kuza, ndabakunda cyane. Hey, katsuhuze Siriro Nyakarambi, ndamusuje cyane aho ngaho ari kuri City Plaza. Are you going now? Urajya he nonaha? Going to visit this forest. Ngiye gusura ishyamba. This is a bad. Umusore aragira ati: "Iri shyamba ni ribi." Undi nawe ntabwo ari gushaka kubyumva. Ghost in the forest. Ndagira ngo wumve ayo magambo. Umusore aratubwira ati ngo mu ishyamba harimo umuzimu. Ese ni umuzimu nyabaki? I Hehe. come to visit forest. Uyu musore nawe aragira ati: "Navuye Uganda nje gushurira ishyamba, nta cyatuma ntajya ntarisura rwose." I am never give up. Umusore yanze yamara amaje ati: "Rwose ntacyambuza gusura ishyamba, njyewe ntabwo njya mva ku bintu rwose." Uyu mwana twatangiranye filimi nawe aradira ati: "Nimugende, muzaba mumbwira ibyo muzahurira nayo nabyo. Ese iri shyamba ririmo iki?" Hehe, njye ntangiye kugira ubwoba. Mwongeye kwirirwa, yego, yego. Yes, sir. Tayari abasore ishyamba barigezemo. Ati: "Bimeze gute, muhungu wanjye?" Ndaba wanyuma nnyo. Ati: "Ndagira ngo nkubwire, mwana wanjye, iri shyamba nizo nzozi nari mfite zo kuzagera muri iri shyamba, none inzozi zanjye nzigezeho. Ndagira ngo nkubwire ko nishimiye iri shyamba kurenza ibindi bintu byose nabonye kuri iyi si." U Rwanda kati ndabaruuma. Ngo ndagira ngo nkubwire ko u Rwanda ari igihugu cyiza, gifite umutekano, gifite iterambere. Kagame yaviimo Rwanda. Mbese muri make iki gihugu naragikunze kurenza ibindi bintu. Emiriro, buli kimu ng'akibeera. Imiriro, amashyamba, buri kimwe cyose ngo kirahari mu ishyamba. Ewaffe tebeerayo, ng'era buli wena namugambye nze navudde eri. Ese aba bagabo ni bantu ki ko bari guhinduranya indimi, ntamenya indimi bari kuvuga? Ko bari kuvuga ikigande, bakavuga igiswahili, bakavuga. Aba bagabo sindi kubasobanukirwa. Ese baje gukora iki mu ishyamba? Hehe, ndabizi ubwo nakifatiye mu muraza gusobanukirwa. Kameramaani nange nabadde musasudde esente z'otufaananyi. Ati: "Iri shyamba kera nigeze kurizanamo na mama, namuhaye kameramani, namuhaye amafaranga menshi kugira ngo amfotore ariya mafoto wabonye muri salo." Umwana sinzi icyo yikanze, akoze kuri se, ati: "Papa, nta kintu uri kumva wowe?" "Igiki wa muhungu we? Ariko ntugashake kunkanga." Ati: "Ndimo kumva umusamva." Umusamva, ndajya ngo umusobanukirwe, umusamva ni umuzimu mu kirimi cya Uganda. Tokwata ntawe. Ati: "Reka kumfataho wa mwana we." Amagara aratererwa hejuru, buri mwese ameye. Eddoboozi eryo ly'emisango. Atumva uko kiri guhogera. Iyi ni imisamva, uko byagenda kose aba ni abazimu. Hehe, katwiruke, twiruke. Ati: "Katuduke, katwiruke." Hehe, ikigande kijya kumera nk'ikinyarwanda koko. Aba bafunyamo bariruka, yehe, ngabo mu ishyamba rimwe. Hehe, umunyamara umwana yaba abujije umwana agwa, ati: "Mwana wanjye, va rero, ntabwo nagusiga." Hehe, nanjye ndakibaza nk'ibyo muri kwibaza. Si iri shyamba koko ririmo ragadi cyangwa ni story bitereraga? Hehe, kadukomeze turebe. Njagala otuule wansi wano. Mwana wanjye, ndagira ngo wicare hano. Onkuumeko katono. Umpa akanya gato. Njagala kufa. Tuula wansi wano. Mbere na mbere icare hano, kajya gupama, icyo bita kujya kwihagarika. Yehehe, ajya guha igihugu umugisha. Nedda, naawe yikalira wano. Umwana aragira ati nihagira icyapfa tuzabisobanurira mama. Manyi teke nja kikuba. Ariko abapapa bagira confidence, ati humura, nihagira ikigufata ndagukiza kuko n'ubundi ni papa wawe. Hehe, hari icyasaga n'agacuka n'umupanga. Umwana arikanga, bimaze gute? Cyaramutemye mama we. Wa mwana bari basize bijeje ibitangaza, ngicyo gicaho ni ikigome. Mana we, ese iri shyamba koko rigamije iki? Hari undi musore mbona uri kuza muri iryo shyamba, bimeze Sasa unaenda wapi? Ati urajya he wa musore? Naenda shambani. Ati njye ngiye mu ishyamba. Fanyaje? Kuonyesha. Gukora iki wa musore we? Ati njye ngiye gushaka idawa. He, ati nenda tu. Kila mtu wetu amekuja ngumeenda shambani wanaona. Ndajya ngumva amagambo y'agasore, ati buri muntu wese uza hano ngo agiye mu ishyamba bazabona. Ese uyu musore ni muntu ki? Obadde kijwafure. Papa yavaga kuyagarika tubaye ikigefure nagabyumva arihumuriza ngo yumve ko umwana agihumeka. Umwana yapfuye. Jwafure obadde kimwana wange. Cyamwishe, cyamuhohoteye. Jwafure. Arahamagara ariko sinzi. Jwafure tikyobadde naawe. Jofure, reka imikino uze tugende. Cya kigabo cyaragarutse n'ishoka n'umupanga cyamunyuranyeho mama. Duhure muri episode ikurikira n'abakundaga. Bye.